Baby. Yeah. Uziko najya murambirwa. Sure. Yeah. Buri uko nkubonye buri munsi ubwiza bwawe buba bwiyongereye. Ushobora se ndi mwiza? Nta nubwo neza kuzakurambirwa wowe. Cyangwa nuko ndi girlfriend wawe ukaba uri kumbeshya just kugira ngo mbyemere. Girlfriend. Gusa kandi wumva ko girlfriend ariwe bizarangirira honyine. Oh, biracyakomeza. Wowe uzambera byose byanjye. Really? Yeah. Oh, baby, thank you. Ko ndagukunda cyane. Sure. Yeah. Nisi uyu munsi ko utakoze? Ntabwo ubizi ko uno munsi ari off yanjye. Impamvu nanjye yahise nguhamagara kugira ngo nyine uze. Noneho turaza no kurarana. Nanjye niyo mpamvu naguhamagaye. Ndaza no gukora aka massage. Nawe ngakumbuye. Oh. Maze ndagukunda cyane. Kandi ndagukunda cyane. Really? Yeah. Thank you. Ubundi iyo ndi kumwe nawe mba mfite byose by'ibyishimo. Wow. Me too. Ni wowe wuzuza umunezero wanjye. Ahubwo se nawe igihe yahereye ampamagara. Ninde uri kuguhamagara? Ibintu byo ku kazi bari kumpamagara. Boss. Yahereye kare ampamagara kandi twari twabivuganye. Nese nta kibazo mwitabe, si akazi se? Ni iby'akazi nyine, ariko twari twavuganye njye nawe nyine. Oya, nta kibazo mwitabe kuko akazi ari akambere, buriya hari impamvu ari kugushaka. Si byo se, nta kibazo mwitabe. Oya, yahereye kare nyine ampamagara kandi ikintu ari kumpamagara ndakizi. Yego, nimba ukizi nta kibazo mwitabe kuko nanjye mfite ahantu ngiye no kujya. Ahubwo nawe reka nkureke witunganye njye mu kazi hakiri kare, nanjye nshaka kugera ahantu hakiri kare. Turaza kuvugana nimugoroba, si byo? Ko uyu munsi ni nawe hariya wowe. Yego, ariko akazi ni akambere kandi boss aragushaka, afite impamvu bagushaka. Ahubwo njye reka ngende nawe umwitabe witegure ujye ku kazi, turaza kuvugana nimugoroba, si byo? Okay, ntari ntacyo ndaza kuguhamagara, si byo? Yes. Take care. Thank you. I love you. Me too, baby. Ariko ngira amahirwe. Reka noneho ngo nawe nyine mpite mureba. Bihita binyorohera. Aha ngaha biranshimishije kuba bebe wanjye rwose ese ava mu nzira ubu ngubu, nanjye urengeye kwitamuza nsigarane nawe. Karame chérie, umeze ute se? Sha nakubuze, wari uri he se? Urica amande wowe? Sawa. Babe. Oya, baby si baby. Uranda aka kanya iminota mingahe? Ubu ni sangahe? Ibyo ntabwo byaba ikibazo. Umva ndaza kugusobanurira basi. Nazisobanuriramo pe. Wowe reka nkusohokane, sibyo? Ndica amande. Kunsohokana se nibyo biri butume mbyemera? Basi turabiganira ntitugerayo, sibyo? Oya, sinzi ibintu uba urimo pe. Please baby, wikomeza kurakazwa n'ubusa. Urabizi ko ngukunda. Turi inshuti. Ndaza kugusobanurira. Mwenyuramo shangu ndakukunda iyo umwenyura. Sawa. Chéri wanjye abyumvise n'amahane agira. Haro, ariko siko wowe ubyutse umpamagara mu gitondo, bite byawe? Nyine ubu sinakubwiye ko sindibuze kuguhamagara, nakubwiye ko ndibuze kuguhamagara. Umva ntose urazi iwanjye hose usange nakubwiye ko naraye mu kazi sindahagera. Vugana gakeya. Uye nyine kukubwira sindahagera mu kazi n'ubundi wowe ningera iwanjye ndaguhamagara. Ntose uraba uhagiye urahasanga harafunze, nta rufunguzo ugira, urahasanga nande koko. Ahubwo umva uretse gatoya wowe nka nyuma y'iminota 30 nguhamagara ntaribe. Oya barampamagaye ku kazi, uratonze boss ari kunshaka, ubutonze. Uyu nguyu abagira ngo aneze ibibazo yakwitonze ko none turi bubonane. Uyu mukobwa uri hano niwe nshaka kuzashyira mu mago. Uyu nguyu nawe ni uw'agakingirizo ariko aba yateje akarindi. Bébé wakamuse. Oui. Ushobora wagiye. Nyine boss yaramamagaye ku kazi. Nuko nagiye kwitaba phone nanze kugukangura. Ntabwo utinze rero. Oya ni shana n'umwanya ngiye maze iminota mikeya. Ahubwo boss yaramamagaye avuga ko ashaka mu kazi byihutirwa. Sinzi nimba ndi bugende tujyanye cyangwa ubusigara ngaho wenda nkaza kuhagusanga. Dusanga he? Sasa ubu sani yagiye se ahubwo 2:09. Nta kibazo nanjye reka njye mu kazi ngo nawe utegure witabe boss ntari. Nanjye amasaha yanjye ahubwo nari naryamye. Nawe waryamye wahejeje. Bashobora kuryama shu. Igikorwa cyanjye. Ndagukunda. Me too baby. Okay, ngaho jya muri douche noneho witegure noneho tubone ukuntu tujyana, sibyo? Okay, muri douche. Banza kuva muri shuri ndakureba rero. Nsanzwe muzi ugenda. Uyu nguyu ubatinze hehe koko? Yayareka aramamagara ariko ngaho mubwiriye ko mbaye ready ntari kubanguka koko. Uyaje koko nawe nkahita mwumva ze saa. Oh baby. Wow, ukuntu usa neza. Ukuntu nari mukumbuye. Ariko kubera icyo duhuye buri gihe uhora wisetsa ashaka. Mbega ibyishimo bindenze kubona. Ukuntu wabaye cyiza we. Oya wibivuga. Nari ngukumbuye. Ahubwo se chéri, ko muri ubwanwa bwawe bwinshi. Ni ukurya neza. Neza mwitamo. Cyangwa uba wiraye. Wapi, ahubwo bitewe n'ukuntu nari ngukumbuye ntabwo nshaka ko twicarana muri salo. Kubera iki se? Ubwo se ntabwo twicara he se? Tujya mu cyumba. Kandi se? Ubwo se ntabwo byumva ntabwo ari umuntu. Barakame n'utware. Nari ngukumbuye sana. Ase ubwo ngubwo ugiye mu cyumba. Ibyo se? Nzara. Uyu munsi ni njye nawe. Yego. Uyu munsi ni njye nawe. Ukuntu nari ngukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye. Byatari. Shebe. Uzi ukuntu nari ngukumbuye. Nabyo nari nzi. Nabyo nari nzi. Rere. Ugeze aho se? Uyu munsi ni njye nawe. Yego se. Shiri kuri gukuramo imyenda. Bose wowe ntabwo wari unkumbuye. Nari ngukumbuye. Yaravuze. Nawe uracyagira ubukirigitwa. Ahubwo yikongera. Ahubwo se reka tubigire vuba vuba ko nawe nari ngukumbuye, reka tukagera vuba vuba. Wikongera igitabo. Ntabwo na n'ubu wabashaje. Telefone yanjye zinyisize hehe? Wanza nyishyize ku meza pe, ansubireho njye kureba. Ngira ubukirigitwa nabyo uzi se? Nibagiwe telefone yanjye. Iki? Uriya ninde se? Ndakubaza uriya ninde? Bebe reka ndaza kugusubiza. Ese wabaye indaya mbimenye bazi? Ahubwo useka nkubaze n'umukobwa ni uwahe? Singusiza ngo uri wenyine nzura muri kumwe avuye he? Uyu mukobwa ni uwahe? Utuje ariko wowe ndaza kugusubiza. Oya nsobanurira umukobwa ni uwahe? Wenje kuyitora. Uyu mukobwa ni uwahe ko namuziza? Ahubwo se nkubaze ugira umugore muri iyi nzu? Mwe ndikubaza. Mvuga utankora ndakumva please reka kunkora. Nyine cyangwa ngo bite byawe. Ariko bisobanuye. Mbese uri yavuye he? Ahubwo wowe uvuye he wacindiye? Ese waganyije ko nagutanza bite byawe nagutanza. Utamutanza uri suri wavuye wowe. Mbwira utankora please reka kumvugisha unkoraho. Uyu uriya ni uwahe? Ahubwo se mubaze wamuhagije. Ufite umugore hari? Nsobanurira umbwire ahantu yavuye. Nyine umva ndaza kugusobanurira bazi. Usobanurira iki? Banza utuze. Ese sinagusubiza uri wenyine ubundi avuye reka nsubiza ahantu avuye. Nyine njye ntabwo nari guhagije. Icyo kintu ushaka kumenya. Nyine ni umushyitsi uje none aha. Umushyitsi ku buryo nyine wambara gutya imyenda wajugunye yambaye za mamini muri ku buriri iyo mujya hano se kuri sima mukaba ariho mwicara. Umushyitsi mujyana ku buriri nta ntebe ziri muri salo. Ku buryo umwana ngo umushyitsi wambaye gutya ubu se ibi bintu birashoboka. Se twambaye kimwe. Nyina gusura nambaye kuriya ntabwo uzi kunyurwa. Nyine none nanga nabigusobanurira ngo gusa kutanabimbwiye nkaba nkwifatiye gutya. Ye ese nuko uburyo umeze ntabwo uzi kunyurwa. Umuhungu nkabona mugenda murata uburebure amatuza kumbi muri ibiraya bizima bihora bigenda gutyo mu nzira. Ako bebe urabizi ko ngukunda. Oya ngukunda namubonye n'uri wambaye kuriya njye ntabwo nambaye nkawe nyine ntababonye. Ukiri gusobanura ibyo nabonye birahagije. Birahagije pe. Bebe mbare gatuza. Oya oya birahagije. Birahagije sibyo? Bebe ushatse wanyumva pe. Ushatse nakumva. Bebe wanyumvise. Bebe waretse gusobanura. Mbabarira ndekura. Ndekura please. Ujye umenyera bene wanyu. Wanyumvise? Bebe ntago wagenda. Umenyere bene wanyu umenyere so na nyoko ndekura. Bebe ntago wagenda. Kandi ntukankinishe. Umeze neza. Yesu ntabwo ari sheri wanjye. Sheri wanjye. Ariko ubu ubona abakobwa turi ibigo ryari. Urifata ugakora ibintu nk'aho wowe ubwawe nta bwenge ufite. Ugafata n'abandi bantu nk'aho nabo nta bwenge bafite. Si nkubeshye. Watuje no gusobanura. Ntabwo wuzuye. Komeze gusa. Ese nubizi ko ari wowe nkunda? Nyishe. Reka ubwo mwumva uri kuvuga ibiki. Ntabizi ko ari wowe nkunda ni ibiki. Nababonye ufite benshi. Ariko disi. Siko wambabari ukanyumva wowe n'ibiki bigufasha none aha. Oya reka nkubaze. Wenda reka nemere ko unkunda da. Ese iyo mitima itandatu urayifite? Ufite imitima ingahe yo gukunda abantu batandukanye bagera ku 10 cyangwa babiri na babiri ni benshi. Si kandi simbizi ko ari wowe nguwe wenyine gusa uvuye aha ngaha. Reka nabigiye wanyu. Oya nabyo kureka pe. Urabizi ko ni wowe nkunda. Igerayo. Ndagusobanurira inshuro nyinshi. Ariko si ubugiye. Oya, umva nkubwire. Sinone ubizi ko ngukunda. Reka nacecetse ndebye ugira ngo nta bwenge mfite. Ntabwo byari binshimishije. Ariko n'ikindi gihe ujye ureba umuntu wese umuhe respect ye. Wabonye nacecetse nka kwihorera ugira ngo nta bwenge ngira. Si wowe nawe ushaka kugenda. Ziba! Watuje ntabwo ngusobanurira koko. Toka! Imbere.